Jest, това е казвам преди 6 лет, му казвам и бабу, когато е за лихва на мен. Не е за нас, и без не за тя, да ще ни има. Ако на гонатен е лихво, уша, ако ти извин, Ханзе, Дубай, Мори Корея, на девята, но каня лага на Гобест, е да е Гобест, не кампани, като фаша каписа, узана и вино дяве, при карго, това е военеце, но при шипинг, Гобест, Литве, лага на лага, мора презер, кай ноги, имена, не видим, но като на гатаме, шуми ни ченда, макумия види, но му нани, ханима, тук позанира, и вино дяве, не за дуире, хано, urukiko rw'akano kanya rwa rwibanze cyangwa se umugore w'ubutabera urukiko rw'ibanze rwa Kicukiro mu Kagarama benshi barahazi cyane ni imanza nyinshi zagiye zihabira aho rero twaje kumva iburana ry'umukozi w'Imana Bishop Harerimana Jean Bosco n'umugabo ndetse n'umufasha we bataye muri yombi ku itariki 9 z'ukwezi kwa 2024 cyane ko umuvugizi w'urwego rw'ubugenzacyaha Dr. Murangira Bitseri yabibwiye ibitangazamakuru abagira yuko bataye muri yombi ku itariki 9 z'ukwezi kwa 10 avuga yuko yagize ati nibyo koko twataye muri hatawe muri yombi abo babiri bakurikira bakurikiranwe n'ibyaha bitandukanye ariko birimo kwihesha ikintu cy'umuntu ndetse no ku no gukandisha amashusho y'uruko za Sony ni urubanza rwo twajemo ariko ruza gusubikwa bitewe n'uko abamuburanira cyangwa se abamuhagarika amategeko bavuga yuko bagikusanya ibimenyetso ndetse basaba ikindi gihe cyisumbuye cyo kugira ngo babe bakusanya ibimenyetso urubanza rwose rwimurirwa ku itariki 29 ariyo tariki turi uyu munsi ndetse rukaba rugiye kuburanwa ku isaha y'isaha 12 mikeya nibwo umukozi w'Imana Bishop Harerimana Jean Bosco yageraga hano ku rukiko rw'ibanze rwa Kicukiro ariko birarinzwe abakristu benshi baje n'itorero Zelafat Holy Church ari naryo yarabereye umushumba n'ubakigali umushumba yuko atareguzwa baje ari benshi bavuga bati batanga ubuhamya bavuga ukuntu yabasengeye bavuga benshi ukuntu yabakijije yasenze Imana ikabakiza bavuga ineza baboneye mu rusengero bavuga byinshi bitandukanye ndetse banavuga yuko ituro rigomba gutandukanywa n'ikintu cyishyuzwa ni byinshi cyane bameze nk'abakoze hano bahagurutse baravuga bati reka tugende twereke umukozi w'Imana imbaraga zacu uko tumushyi tumuri inyuma tumwereke ibyo yakoze atari imfabusa kandi ko abakristu be tumuri inyuma baje ari benshi rero turagerageza tuganire nabo ariko kandi tunumve imbamutima zabo ariko kandi ntabwo bikuraho yuko urubanza ruri hano ntabwo turi kuburana nimba Harerimana Jean Bosco akosenga bigakora cyangwa se asenga bigakira ahubwo hari kuburanwa ibyo akurikiranyweho ariyo mpamvu ari imbere y'urukiko cyangwa se y'umucamanza ndetse n'umushinjacyaha turaza kubikurikira byose tumenye uko biri bugende nimba biri buragira hano uyu munsi bavuze igihe bazamusomera cyangwa se urubanza rwimurwa nabwo turaza kubabwira icyo ugomba gukora The Choice Live no kudukurikira kuri YouTube channel yacu The Choice Live ndetse no kuri Instagram The Choice Live n'andi yose atandukanye ukora kandi ku Sport TV ku wa kabiri ku wa kane ku wa gatanu guhera ku isaha 11 kugeza ku isaha isaha moya ku cyumweru tuba dufite Sunday Choice guhera ku isaha isaha tatu kugeza ku isaha isaha sita Babu Rwanda reka tukurikirane Blessings The Choice Live hanyuma muri konkurizi urambaza ati ibyo ubizi gute ubibona ariko bitarajya hariya simbizi meze nkawe wabisomye umeze nkanje kugihe bamuhaye x ariko jyewe si n'umukozi w'igihe sindi n'umugenza cyaha ntabwo nshinzwe iperereza jyewe ibyonzi nibyo mpagazeho ijana ku ijana ikibanza cyari icya itorero urufatiro rwa kristo kiza kugurwa hagati ya garameri na Bishop Harerimana Bosco nahise numva umwe muri abo ngabo wowe ubizi ute ndagusubira mu byo bavuze turi hano kubera iyo problem reka twumve ibyo urukiko ruvuga hanyuma turabona aho dufatira tuvuga aho dufatira tuvuga yes kuko jewe nishimiye ko uri umujournaliste uzamwisabira ikintu kimwe yego yego ube journaliste wa professionnel wa ku mpande zombi urumva ko ariho turi hanyuma umunsi wa none twishimiye kuri mu mpande zombi hanyuma mube n'abajournaliste d'investigation mbere yo kujya mu mihanda muvuge gukora investigation wabonye ku gihe wowe se ubiziho gute kuko ku gihe ni igihe cyakoze investigation wowe wakoze copy paste uzi ukuri se ko igihe cyakoze ukuri igihe wowe wasomye ku gihe ukora copy paste ushyira muri mind yawe sibyo investigation wakoze ni iki copy paste cyangwa washatse kumenya ukuri kuri nda nibyo ngusabire reka wewe uri kabaza kugira reka ndangize reka ndangize reka ndangize hari ubusobwa kubaho reka ndangize hari ubwibesha kuki ya makuru pastor yego reka ngusabe iki witwa pastor nta kibazo umunsi wa mbere mvugana nawe kuri telefone nakubwiye ngo oya yewe nta tera bwoba nzaka shaka muhana oya ahubwo mutunge kamera nawe yego kwagi nawe bagutunge kamera wumva yego
Pastor Claude na utinya kamera. Bari bari bekarukugire Robert. Tewe baranyishye. Batinye kamera baranyishye tewe. Ni muzima. Dar nu va fi cu pastel, de titre, monoiaurie nimă la sima, e vam se pastel simbi. Haide să dau câți robe, nu va hira, nu va pastel. Dar nu am agara. Nică ce mă uniam de ca mă vin ugea în jungă, n-a fugit, n-a fugit. Nici ioca. Dar și mima, n-a co, nici ioca și vaneho, are cu imuns, n-a așa, n-a așa, nu, nu voi. Si eu am amagat, nici n-a cu amagat. Ugea, mă uniam, că când din muzima. Eu m-a fugit, până a fugit. So, uyo Robert bavuze njewe ni wowe kuko bamaze kuvuga kuri ntahamagawe n'abantu barenga 10 mukanya gato yego niba tani nze kuvuga yego abo bantu bose bamagaraga basha kumenya ko ndi muzima ko wabonye wa mutima ukise kabiri umutima ukise kabiri bati yakuye bari basikondwaye bakamya ko babona ko napfuye ariko ndi muzima kwabagije kandi badusobanuriye watubwiye yuko utigeze urwara imyuka bibisi kwa tubwiye iyo yo irana irananzi apana nakijijwe nakijijwe imyuka bibisi oh ya nakijijwe muri nona nef dola nef kwa koze itera kwa koze muri bo imana muri Zion niho torero ryanje nakijijwe niho akirizo so na hariya imirimo myiza yego ufite imirimo so iyo myuka mibi ntabwo ndindira ko abandi bayirukana yego na Nawe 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 nabahaye ubushobozi bwo kandagira Scorpio n'ubutwa nyine ndabyikorera iyo nza kuvuza barayigarura kuri titire dore kuko bari abanyamakoya jewe jenye sindindira kubasengera kuko mfite ubwo bubasha ni mwami Yesu wabumpaye ufite ubwo bubasha n'umwami Yesu wabumpaye ngo bazamenye ijambo ijambo ribabature jewe ijambo ryarambature ibyo bavuga ngo abandi umukozi w'Imana Robert amahirwe hari dore ibitangazamakuru noneho bibagishi na Flash TV dore ngiyi turashaka kumenya nyirizina nk'umukristo wagendanaga na Bishop Harerimana Bosco mwajyanye mu bihugu byo hanze wateguraga ibiterane Bishop akabijyamo uyu munsi wa none ibintu ashinjwa arashinjwa ubwambuzi bushukana mu itorero zirafata Holy Church ari naho RGB Rwanda Governance Board yashingiye imwambura ubuzima gatozi imwambura itorero zirafata Holy Church ishingiye twagiye tubona bagiye basoma bavuze amategeko itegeko nimero nini nini itegeko nimero nini nini itegeko nimero nini ubundi byari bikwiye ko RGB yandikira Bishop Harerimana cyangwa yari kwandika itorero zirafata abafite ubuzima gatozi urakoze cyane nakubwiye ngo ucaceke kugira ngo twumvikane Pastor Claude nakubwiye ngo hano turi ni hehe tuje kumva iki twese ibyo bintu byose umbwira njyewe sindi RGB njye nandise ifite ishingiro cyangwa aho icyo yashingiyeho kugira ngo yandike turabyumvikanaho aho ni munyamakuru ufite ikibazo niba RGB yaranditse icyo ishingiraho kugira ngo yandike uvuga ngo yamuhaye amafaranga ntiyahaye Robert yamuhaye uri ariko nawe wemeza ko yasabaga amafaranga mu kiri oya njye nakubwiye wowe wambashije imbere abakurikira video baze kuyikurikira kuva na mbere kuva na mbere wambashije ngo yamusabye amafaranga kugira ngo njye nakwishyuze kuri televiziyo nta namuzi naje kumenya nyuma mfite umwana urwaye nkinjira mu rusengero ese ubundi Robert asabye amafaranga y'icyaha kuko gukorera Imana atari icyaha none asabye amafaranga y'icyaha reka nkubwire Claude ndahana uyu hari ukwishyura sa muhe Kaisari bya Kaisari aha iby'Imana w'Imana so bya Kaisari muhe Kaisari yo rero si je mvugira bishop yego hari ijambo ry'Imana rivuga yego so
So kuba tuzi gutanga ituro icyaricyo iyo nje gushima Imana ibyo yambaye nkatanga ituro ntabwo mbibara ngo ibyo turo ndihaye Bishop bara ku ituro ndihaye Imana ibyo rero ni byo ari hano hagiye cyo mbibariza ku ituro ibyo ni byo bibaho bitaba ku muntu umwe cyangwa babiri umuntu ashobora gushima Imana akavuga ati ntanze ntabwo byo muri izi rafati gusa biba mu matorero menshi ahubwo umuntu wese ni uburyo abyanteze ari kubye interpreta nk'ubuguzi nk'ikiguzi utanze uba wibeshe kubera ko naguzi Imana wize twebwe rero Robert yatanga natanga nanjye ndatanga nanjye ndatanga yari nyuma yo gutanga imodoka yanjye kubwa umurimo ntabwo dutanga kuko ari ikiguzi dutanga dushimira Imana ibyo yadukoreye tunashigikira umurimo w'Imana akabazo kanyuma k'amatsiko kagiye gufasha kubera icy'umukozi w'Imana yafata igihe cyo kwiyiriza akadusengera akaba hafi yacu twe tukadanirwa gushigikira umurimo w'Imana ubwami bw'Imana bwamamaye turabikora hanyuma tunabikore mubiri ndimo ndasoza dusoza twese tujye no gukurikira gahunda zindi z'urukiko biravugwa yuko uwamufungishije amubanza cyangwa se yamusabye ibihumbi icumi yamusabye miliyoni icumi z'amanyarwanda birashoboka ko aya mafaranga yaba aratanzwe mu buryo bwo gukorera umurimo w'Imana hari igihe umuntu ahagarara akabona mikoro yaryoshye abantu hari benshi barimo baragenda batanga umuntu nawe akaba yakihagara ati nanje ndatanga miliyoni icumi zo kubaka umurimo w'Imana ariko ejo havuka ikibazo runaka bikitirirwa ko umuntu umushumba yasabye amafaranga uyu munsi wa none mu gihe mu byo turi bubuze kumva mu rukiko nibigaragara ko amafaranga yasabiwe mu rusengero cyangwa umuntu yatanze ku bushake bwe cyangwa se yasabwe atabikuye ku mutima cyangwa yasabye ku ruhande nidusanga yarasabye ku ruhande Bishop icyo gihe muramwita iki n'umushumba wawe urakoze kumva icyo kibazo twese hano turemeranya ko Imana yaduhishiraga umutima w'umuntu ntabwo tureba icyo tuzi ni uko atanabisobanuye imyumvire y'abantu bitandukanye niwumva umwuka wera akubwirije gutanga ikintu muri eglize ukagitanga nyuma y'igihe runaka situation runaka yakugeraho ukumva ukwiye kugita ayandi mazina uwo ni wowe niyo myumvire ufite muri ako kanya ariko nta gihamya cy'uko ubushize babivuga hari umuntu wakurebye urujisho rubi ngo agere utange rero interpretation z'umuntu cyangwa se uburyo umuntu yahinduye isura y'ibintu ntabwo bishobora guhindura kwizera kwacu nta nubwo bishobora guhindura ubuhamya dufite kuri Bishop kuko nabibabwiye gutinda kubyara se si ikibazo cyane si ikibazo cyane hari n'igitutsi kivuga abanyarwanda abantu bamwe batukabanigura agafuta byayo icyo ni igitutsi kibi cyane ubuse ubu nanjye nicare abantu barakabyara baragahora babyara nicare mvuge ngo basabye ikiguzi se aba bantu bose barabizi ituro ry'ishimwe yasengeye abantu benshi batandukanye nujya mu buhamya uzasanga narashimye Imana ese ibyo turo naba naratanze ndi washimye Imana bizitwa ko ari ikiguzi nishwe ntabwo ari ikiguzi hanyuma akiri kuri ibyo yewe mvuse ku munsi wa mbere ninjira mu itorero yaranze zanye n'umuhungu wanjye ikibazo ni jye ngifite cyenyine umwana amaze imyaka ine itanu umwana amaze imyaka atiga neza kuko abantu mu bigo byabo bagomba kumutera inshinga akamuhamagara nkajya muri enterina kumufata akamutera inshinga yinjiye muri toro atazi ikibazo cy'umwana nibwo bwa mbere ninjiyemo ariko jye nari namubwiye ko kuko nzaza muri doktore kumushimira kuko nari naramubonye kuri televiziyo nagushima ni ngombwa ibiri bivuga abamembe icumi bagiye kureba Yesu bamugezeho barakira bavuga ati mugende mu gihe umwe wenyine wagarutse gushima gushima ni byiza umwanya uragiye ninjiye mu itorero ahita abona umwana ati uyu mwana tuba se tumutwe kiri he afite abana bahubwo bange babiri bakuru nakubwiye ko ako kanya nanjye kumusubiza yavuze Robert yari yamuhagurukana n'abana banjye ngeze hariya amenyesha ikibazo cy'umwana nicyo cyanditaga
akabazo umubyeyi wari we wese akira aho ngaho rindira gatandize rindira ikugwa yuko yarafite ba broker bamubwira amazina y'abantu kugira ngo bahanyure okay oya rimwe katubaze reka tugaze oya umwana aramusengeye uyo mwana kuva icyo gihe kugeza ubu ari muri universite ntarasubira kwa muganga n'umuntu sinari umuze aba broker narinzi kuko nkubiye ko twamenya namumenye kuri zoom kuri televiziyo umu broker sinamumenya gusa jewe ubunyanga mugabo bwanjye sinagira no ku broker yego so nta mu broker nzi ibyo bintu byose ni ya interpretation bako baramubesha batari kare kuri amukobwa aba bana bose turamukobwa aba bana bose ibi hamwe bigenda muzaduha umwanya uyu mwana se wavuga iki cyamureke mbabwiye reka tawe guhanda yego ibyo mwavuga ibyo ari byo byose uyu mwana wa muzuka ibyo mwavuga ibyo ari byo byose ibyo dushaka rwose abantu ba turagira ngo abantu bamenye ukuri nyako kwa muganga Icyo gihe wari urwaye ute? Ikibazo twibandarayeho tubandaye ku bintu bitumye afungwa uyu munsi. Ikintu cyitwa miliyoni 10 ngo yasabye umuntu kwesha ikintu cyo yakoresheje kuriganya ni foto y'urukoza Sony kuri Mama Bishop. Nicyo kintu gishingiweho aha tukibaza ese Bishop yasabaga amafaranga yatangaga igiciro mu rusengero kugira ngo mutange igiciro cy'amafaranga. Niyo mpamvu twabasabye ngo umukanya mu rukiko natwe twese dufite amatsiko dufite amatsiko yo kumva ukuntu umuntu ashobora kwitsa ibintu ayandi mazina niyo mpamvu dushaka kumva koko ese ibyo bintu byagenze si byo twabasabye naho turavuga ngo izindi comments zose twazitanga nyuma yo kumva ibirego tukavuga tuti oh maybe ni ukubera iyi mpamvu uyu muntu yabyumvise ariko uyu munsi wa none turaje dutangira iki kiganiro yego
twasabaga ko niburi buzimaze iminsi ku mihanda dusa n'abazivuguruza gato oya nibyo kuko nta mwanya twagize oya uko niko kuri kandi mwiza nitwabaho uyu munsi rero nababwiye ngo kana gasonyanga mu nyanja umuntu wese uri hano n'abatabashije kuza n'abari mu mahanga bagize icyo bavuga views zanyu cyangwa micro zanyu zaruha nta kintu kimwe turi bukatinga ibyo bavuga rero ibi ni imyanya ariko ntaho bihuriye dusoza dusoza karabise mubiri dusoza Mugihe byagaragara ko Bishop yasabye uyu muntu amafaranga miliyoni 10 ku ruhande atayamusabye mu rusengero atari atari amafaranga yo gukora umurimo w'Imana ari amafaranga yamusabye ku ruhande ngamusengere abakristo bitoro zirafatiye chat niteguye guteranya amafaranga miliyoni 10 kaso ayo oya reka mbabwize aho kugira ngo icyasha kijya kumabiza wacu ubutabera twese turabiza ubutabera nyine hari igihe bitewe n'ibimenyetso cyangwa impamvu runaka ibintu bishobora kuguha ariko ibyo ngibyo nimba bibaho ko twayateranya nta n'isegonda byatuma kuko tuzi agaciro k'umushumba wacu kumwe buri cyumweru kimwe iyo twamuburaga yagiye mu ivugabutumwa ahandi imitima yacu yarahangaye rero amafaranga None amafaranga n'akabazo tose abaye ari na fundraising uwo muntu ashaka ko tubikorera twabikora ariko agakura icyasha ku mukozi w'Imana ndashaka kuvuga kuri mushuka nari umukatolike nta nubwo nasengeragayo ariko ngende kureba hano abantu bari hano n'abasirimu n'abasirimu kuko izo miliyoni 10 wenda aramutse avuze ko ari nk'ideni ndabona kuzitanga ari ako kanya si byo babo n'ako kanya niko izo miliyoni 10 nk'abakristo mutekereza ko kuko yaba yarazifashe uwo mukristo hari ikintu cyaba kidasanzwe apfa na pasiteri cyangwa mwebwe muramuzi uwo mukristo urumva babiri baburana umwe muri bo aba yigiza nkana yego byanze bikunze hagati ya Bishop n'umurega harimo uvuga ukuri harimo n'utavuga ukuri ariko icyo mpamya ko Bishop wacu ararengana kubera ko nk'icyo gihe nge nsengerwa na n'igiceri cy'icumi yanyatse ushaka kuvuga ati wenda yarandebye abona nta mafaranga mfite wewe watubwiye ko muri icyo gihe wari umunyeshuri kandi wasaga nika birashoboka sibyo naguha n'izindi ngero z'abantu yasengeye bakagira bakabyara abingo zasenyutse bakongera bakubaka ingo sibyo ababuze amahoro yo mu mitima bitewe n'imyuka runaka bakongera bakagarura ubuzima ibyo byose ni ibihamya kuko nge narabyiboneye Emmy hari wenda sinzi iyo commentaire nge nayibonye mu ari inkuru merutse gukora ba makomanteri arabiza abantu tuvuga byinshi turashinjanye iyo byabyenze gutya bavuga ku bijyanye no gusengera abantu akagira ibikoresho bisigara mu rusengero harimo imbago harimo ubugare harimo na bimwe by'amabaga ese koko ibyo bintu bisigaramo ibyo bintu byo mu bizi gute by'abantu basengerwa ariko ibikoresho byabo bigasigara mu rusengero bikagurishwa harimo n'abavuga ngo kugira ngo agaragaze nk'imbaraga ngo yajyaga nk'ahantu mu cyaro abantu bataze abo bantu bakabaha amafaranga bakabagurira imbago ubwo utwo dukiriro tuba twarakize bakabaha imbago ngo bakazizana mu rusengero ngo bakabasengera kugira ngo barabeshya ibyo byose twajyaga tubyibonera umuntu ugasanga byonyine akivugira akitangira ubuhamya akavuga ngo nta hantu ntivurije hantu hose narivuje babura indwara Bishop akamusengera akamubwira ubwo urumva nago umuntu wese waje aho ngaho ntago ariko asengerwa umuntu ku giti cye burya isaha yawe iyo yageze nubwo wa nko kuri TV One cyane ko ari naho binyura nge nibereye mu rugo mfite ikibazo nk'icy'uwo yasengeye
bikampa icyizere cyo guhaguruka nkagenda gusenga nanjye nkaba nabasha gukira niyo mpamvu iriya nkoni guma hariya niyo mpamvu igaragazwa kugira ngo bibashe guhereza abandi ubuhamya nabo bagira icyizere cyo kuza mu nzu y'Imana kugira ngo niyo mpamvu basengeye babisiga niyo mpamvu babisiga nakindi njyewe reka ngushimire kandi tubasabire ko umushumba wanyu Imana iri bumworohereze The Choice Live.